Steve hashize almost 12 months amezi agera kuri 12 kugaragara mu kimure kipe y'igihugu tugere mu rusange kugaruka kwawe isi waganiraga n'abatoza kugira ngo umenye ibyo ugomba gukora aho mu kugaruka muri kipe y'umusanzu nibyo nari maze igihe kitari gito nagaruka mu Mavubi ariko nyene urumva naganiraga n'abatoza kandi naho nakinaga nari nahinduye na ikipe nari navuye muri Europe inda muri Arabie Saoudite ariko ndibisanzwe urumva mu Mavubi tuba dufite abakinnyi benshi ariko nishimiye kugaruka icyizere umutoza yampaye kugaruka mu Mavubi nuko nyine nzakora ibishoboka byose kugera nyine nabe abone ibyiza kuri njye hanyuma ugarutse muri ekipe nasiyonali ubushize ugarutse na twavuga ko bitagenze neza utahawe umwanya uhagije wo gukina ugarutse musangamo abakinnyi hari ba Sef hari ba Bonner ubu noneho ugiye urimo urakorote kugira ngo byibuze noneho ube wana kigarura umutima w'umutoza cyane ko nawe ari mushyashya kugira ngo ube wabona uwo mwanya wo gukina icyambere ngewe ndireba mbanza kwanza nkareba ibyo ngiye ndi gukora nkatanga ibyanjye byose ubundi kunkinisha cyangwa utankinisha ni amahitamo y'umutoza sindeba abagenzi banjye bose nabo barabishoboye uvuze ba Sef Bonner ariko ngewe cyangwa ngomba gusa nuko ngewe nkuri ibyanjye hagerageza kubikora neza mu bushobozi bwanjye ibindi nkabirekera umutoza. Mbere yo guhamagara mwaraganiriye n'umutoza kugira ibyo wakwifuzaho? Yes, twaraganiriye tuganira ibintu byinshi ambyera ko ntekerezaho kandi ngomba gukomeza kwitwara neza aho ndi gukina kandi kugera nyine nzazi mu Mavubi nkora ibyo nshaka. Steve, mu minsi yashize iyo baguhamagaraga ukina ibyayi muri iyi moto uva niba byitwa neza abantu twaragurazaga tukavuga tuti iyi ni shampiyona yo ku mugabane w'Uburayi ugeze muri Arabie Saoudite mu cyiciro cya gatatu aho wenda bidakunda kugaragara niba ariko nabivuga ni shampiyona imeze ite ugeranyije ubona nizo z'Iburayi ese koko yatuma umukinnyi ukina muri Arabie Saoudite mu cya gatatu aza gatanga umusaruro abantu shaka mu icya mbere birashoboka cyane nubwo iri hasi ho gatoya yaho nankinaga muri Moldova nibyo ariko muri Arabie Saoudite ni igihugu kiri kuri muri development nyinshi cyane umupira w'amaguru urebye no muri shampiyona yacu hari abakinnyi barenga batanu batandatu bagiye muri national so byerekana ko nubwo level ntavuga itari hejuru cyane ubigiranje naho nari mvuye ariko level iri heza cyane kandi hari uhitwayo neza of course waza Amavubi kandi ugatanga nyine ukerekana level nziza cyane so birashoboka cyane ese nta dukombe duto duto mujye muhuriramo na ba Cristiano Ronaldo n'abandi bari abantu baje hariya ku mugabane w'Uburayi cy'amahoro muri mucyaga nk'icy'amahoro cyacyo muri Arabia eh birashoboka igikombe cy'igihugu mwitwaye neza mukagera kure harawo mwashika mugatangira gukina na n'ikipe nyene zo muri first division yes birashoboka cyane wahamaga ariko mugenzi wawe mukina na mu cyiciro kimwe cya gatatu kwizera Olivier umugenzi wawe n'undi ufasha wa mbere muri ekipe ntabwo yahamagawe ku giti cyawe bivuze iki n'umupira urabizi n'umupira koca bafite abantu benshi ntiyapfa ntihamagara abakinnyi bose kuri Olivier ni umukinnyi mwiza unafasha cyane muri Arabie Saoudite kuri we nawe icyo namubwira ni ugukomeza gukora cyane kandi nizeye ko mu minsi iri imbere bazamuhaye amahirwe akagaruka mu kipe y'igihugu Amavubi.